Njye mva nkubwire, hari itandukaniro ry'umukobwa wo mu cyaro n'uwo mu mujyi. Nuko utabizi rero, umukobwa wo mu cyaro niwe mwiza. Ugiye no gushaka, washaka umukobwa wo mu cyaro, kuko mu mujyi, ye papo we, wo mu mujyi nta kumiro, nta. Uzi umukobwa wo mu mujyi? None icyiza cy'umukobwa wo mu cyaro rero, umukobwa wo mu cyaro uramushaka ufite amafaranga, mukabana, ariko amafaranga yashize, ahita akubwira iki n'iki ngo mutandukane, ahita akubwira ngo: "Chérie, shaka isuka nanjye mfate indi, tujye mu mishikane, dushake duhinge nyakabyizi, ariko tuzabane," pfa kuba agukunda. Ariko ubugire nyamukobwa wo mu mujyi wamenyereye kwirira amafiriti n'inkoko, umushaka umukunda nawe agukunda mufite amafaranga, ariko amafaranga abura, ujye utaha atangire kukuraza hanze. Iyi ngiyi mike numubaza se: "Chérie, biragenda bite?" atangire kukwitima, kandi mbere mugikunda ifite amafaranga yakwitaga chérie. Urumva rero ko umukobwa wo mu mujyi tu ni fake, ni fake, ni fake. Kumushaka ni ukubura uko ugira.